Rero buriya Kanyande. Yo, bizaba tayari. Neza, umva. Nende gutekereza iriya sororo ajya ni sororisasiyo. Sonorisation izakora tabaruhe. Nakubwira ati ngiye ikintu cya protocole nzagamba sobizi. Ariko se ubundi iki cyambaye ibijiri wagira babemye. Ndaza, umva. Ahubwo ni uzuko uzamushinga. Ndazaburamo amavuta. Uri kubona adasa n'inkono se? Eh, nari. Iteka ahubwo. Yongere iteka. Itenga. Umva kara kantu ndazaburamo amavuta. Urukumva kumva kivoka buriye. Ubundi waba witwa Kivoka, mva nkwereke ubukwe bwawe bukaburamo amavuta. Kivoka, mva nkwereke. Ubwo ngiye ndi kwibaza ukuntu map zisitaye. Hazaba hariho abaseriveri, ari n'abaseriveri n'abanyi. Ni abasoruveri. Babandi badeko nako Oya. Abashinzwe Abandi serivasi. baba bahagaze ku muceri n'ubugari. Umuceri nawo bugari mwa. Bwa bugari kwitabara uhenye noneho mana. Ibyo bintu kumva bishoboka buriya. Isilamu n'igitoki. Aho ngaho. Ariko ngende kwibaza. Ni tariki zingahe buriya? Tariki uraziyobewe wese umuntu Ndabona. Umutetsira. Umuntu uzaba ushinzwe igikoni uruguru kumva. Igikoni no. Umariye kumuntu. Ura mugore. Cyakoze ushatse uri akaboga mbega ivoka. Ura mugore kumubonaga gute buriya? Nashatse kuzamwiba. Ariko nyine kumva ko ivoka muraberanye. Muraberanye. Muraberanye shaba. Turi kuvuga kino n'uriya mugore. Uriya mukobwa natambutse ahantu ngo barire. Uziko ari mwiza nako ntago ari mwiza ntago ari cyane da. Muringegera mwaba. Ngo turingege inshuti zawe magara. Amagara sinamake. Amagara ntago ari amagara ni amagara. Kuko amagara masazi. Ago. Uko mubonaga ngiye mubonaga ameze nka rushinyika. Ndagubibonaga. Ubundi muvuge turi kugenda. Ahubwo ngiye Ndakora nibura nawe byibura wanyu warya sha. Nawe twebwe tuba twarahundaguwe. None tw'ubugari famille yose nono. Mu rugo se turubangaye. Gace k'ubugari. Ahubwo mbwire nta uzimani hari igikwe ngo tube twagerayo koko. Rwose ubu agace k'ubugari karya abantu 10 waje. Turi kuwa gatandatu. Nuse ubwo bura burusi yakoze mu kangahe? Ninshaka. Oya mu rugo nyine. Ago sha ceceka. Mere ni wakombye isafuriya ukumva kandi nayo nshaka kuyimutanga. Ni wakombye isafuriya? Reka da. Nibyo sinabyo mwana. Sha nyine pore nyine hangane ibyo ufata ibyo bifu mu ntoki none uko byagenda gusa. Ngamuzenda cyubitse. None ubwo uhisemo kunjye. Reka ngo bisera ndiko nugiza pe. Yimeze none. Bura ahubwo bura bukwe. Urugabo ngo zikosaka. Ngaho mumbwire si mwampanze se. Ndi kumva wakuruye urunwa warugejeje muri gikoni. Nashaka ikibasha. Ako yaruze biko biri kutwumviriza. Ku bukwe buri kubera. Bwaye? Bwiki? Abatumiye. Ubukwe. Hana kubatumirwa ubukwe buri. Tujye tubyumvishe mwa. Dukomeze itariki. Nari bimane nari bimugende. Ahubwo mutubwire buzaba nako bwabereye. Yesu bumukanyande. Bino bigabura bizi. Ndiye simbizi. Iki se? Oya namasi. Ubukwe nyine. Namasi twege turayavomaga. Uyavomera nde? Njyewe kivoka ntabwo najyana n'uyu mugabo wambaye igikoti gikwanye. Kujyana nabo. Manze tubabwira ariko ko muri guhita mwiruka. Nyine twege twumvishe muri kuvuga. Nyine mutegere mwatoza tukamanza tukababwira. Twege twumvishe muri kuvuga ubukwe. Nubwo yabaraga papa nakumiro. Cyane cyane. Agapapi kiki? Mubwire. Ko kurya si. Ko kungiza imbabura. Agapapi kiki? Ushaka kotsa ibigori? Na jewe ugiye ntabwo nanabaguye. Ngo bashaka ngo kujya baratuvomera. Aya njyewe nawe. Nawe dushinzwe iki? Dushinzwe iki? Umva se. Hari ikintu mutari kumva neza. Ngaba bagabo bafite ubukwe. Bafite ubukwe. Natwe twibajije ibyarizo. Mufite ubukwe. Ninde ufite ubukwe muri mwebwe? Kandi tabaruhenye. Yari afite inzara yindi yo mu magufa. Umva mwana mugabanye ibintu bya brage tubonye ahantu ngiye kujya. None urukumva akambwira none ukumva. Tubisunge. Mugabanye ibintu bya brage. Tubwire nyine mutubwire. Ese mushaki. Twumvishe muri kuvuga ngo ubukwe ubundi reka tubivuge. Muvuze narwo nge narwo nanabagora. Nge n'igiko nakizanira. Chikisi. Cyo kumaze iki? Ari ikintu utari kumva. Ubundi ndagura kubyumva buriya wewe. Ukeneye ni focus. Gashaka. Reba cyati boro igitiyo. Okay. Twebwe mutubonyemo abayede. Ikiyede ni ndo. Siko tuvuze ikiyede cyatumva. Ako si ikiyede yakibona. Ubwo si imbere y'ibindi ndi kwibaza ikigo nicyo kumaze kimwa urabwijyanye. Basi nubwo muri kuduca amazi reka tujye kubateza ijerekani. Ashaka kujya kuvoma. Kaburetse gato. Hari akajambo kavuze. Ngo ngwiki turabaherekeza. Burya kujyana inzoga. Kanze. Ajya ngo urajya kuzana iki? Oya, ndabaherekeza nako ndajya kuzana ijerekani yo kujyanamo inzoga. Igihe wareye none ukuvuga ati ngufite inzara inyota ku ijerekani irashiraga. Oya, muradukoreye muri abantu b'abagabo mwebwe muradukoresha kora hano. Twumve noneho bano nibo bafite ijambo. Ceceka bavuge ubu aba nibo bami. Basi iyo turi babiri gusa niyo kaba kangana gutya. Ubwo barakaduha. Kumva none niyo kaba kangana gutya. Ukumva none niyo kaba kangana gutya none. Noneho nuko kaba kangana. Oya nubwo yaba ari za firiti ziriho. Kumva izo firiti noneho kumva none bagiye kudushaho ni firiti noneho. Tunarangwa noneho. Mu rugo turangije umwaka tutazijya. Wallahi ngiye ubwo kambe nicaye mbategereza. Ahubwo twebwe turi kubabwira agapapa. Turi batatu. Agapapa. Kamwe, bubiri, butatu. Buriya none niko turabizi. Ubundi mwaceceka bakavuga. Umva se nyine mbabwire niyo twaba tungana buri wese gutya. Dukisi. Twiki none uyu mwana none umenya yarabaye n'umusazi noneho. Yadukura isi. Niba muri kudusuzugura kwa ko twambaye gutya twaza gutiza n'ikoti ryubashe tukaza. Urijyana Yesu urijyana. Yesu. Ahubwo uyu ninde wamuhereza ikoti reba. Wajyana ibishwangi byo kubindi umwana. Papa gese igishwangi kiba kimeze neza. Basi mushaka ko tubateza n'amavi. Yo ku mavi kisi. Kaburetse numvise ijambo amavide yo kugira ayo mavide barayajyana. Ibazi yajyanye mubwire amavide nyine turi kubabwira ku bintu bijyanye n'agapapa ngewe ngende kwibaza resa ku gapapi bakoze iki nusi habaye ikihugu habaye iki bashaka ngo teye ko mwajya mwumva abantu. Kwanza reka tubabwire twebwe ariko uragwaye uragwaye mwe muyobe by'abagabo ubundi mureke mbabazi mureke mbabazi muri make ibi bigabo bishaka iki muri make cyangwa muri menshi oya muri menshi muri noza ajya muri make ni hera reba ku gasozi muri make ni mu magambo. Kwa magambo. Umva se mureke twumve ikibazo cy'aba bantu. None twebwe dufite ibintu byinshi byo gukora. No kudutinza kino. Ngo ninde tahomba. Kaburetse ceceka. Ngiye mureke nigendere rero. Tubwira vuba umuntu akagira. Tubabwire kaze mbabwire mwe. Umva tabaruye. Ngerekana igendere. Simushaka ko tuzana n'amabwire. Ibi bigabo ngiye ndi kubona. Ego tugeka tubisigarane none twebwe ukumva mwana turangira uko kubwira kaze mbabwire nyine we we mu rugo batetse igitoki cyamanyege mu ceceke mbabwire nanjye we boss we turaje kumva serefisiyo serefisiyo zira nkoko gura umuceri ubwo ndi kwibaza ngo we uzaba uri ukuri ikiko Nubu kuri ikikoni za nyama zanjye zose umutuku zicyavuka turabishyira muri firiti zivuye turabiteka bufiriti cyane cyane njyewe mushake muje ku muceri none guvuyemo guvuye mva ngubwire none rati mva ngubwire no kira kigega none cy'inzoga none ugomba ndamuvumbye uzahagera njyewe nawe njyewe bari bandize protocole none yari yambwiye none zinjye. Ariko subo washa sigamenyera n'abantu we. Uno mwana Umenyera n'abantu. Uno mwana asigaye ari umusazi none. Umenyera n'abantu. Wo mutazi. Ntabwo twagera. Umva ko ngiye kabetse gato. Nono kiriya gikweno none gute nabise kiriya kigega. Umva uzi nono ubura uzi. Ahubwo ngiye byari byancanze. Ubuye. Umva ikisi. Nono nkubwire nono umva. Ahubwo muruzi kuza muri gusesera abantu. Kuko njye ndi kwibaza ngo kumva bazanye mucoma ari gufiritiza inkoko. Nitakorika. Mana kiriya kigega nono no kumva nono. Shamana we. Uzi ko nagezeho mu gitondo bakanyereka agatera. Ndumwe. None iteko ringana n'iryinyo. Rivuye se. Uyiyabaye. Yesu. Umva Ese nta mifupa irimo. Ivuye. Ugera kutuvangira. Nono mva kubwire nono no kumva. Mwana mureke mwirushya abantu. Aya uzi noneho cyangundi umwijima sha. Wiki. Wiki. Ego umwijima. Mubwire. Umwijima. Umwijima gwa nijoro. Gwa nijoro. Nono mva kubwire nono no kumva. Iki. Wiki wa nijoro. Cyawe munda. Uyu mugabo yabaye. Umwijima munda. Bakubwire nono. Noneho dore rwamurizo gwinka cyane cyane izo. Kubagiro. Mwage kugura. Uvuye aba bantu rero kamva maze nakubwira nono abantu bari kutwisunga kandi nta kintu babona nono nukumva nono burakira kigega. Oya. Zina tekinike y'ukuntu twajya tuzirya noneho boss ntamenye ko twabiriye. Kurya inyi. Inyi. Oya ntabwo babimenya ko twaziga. Ntabwo babimenya mubwire. Noneho mubwire. Mubwire ntabwo babimenya. Hoya no kukigega niyo twasinywa ntabwo bamenya ko zanagiye. Ugiye kugira uta kukigega. Oya wowe wajya byinshi. Uyu muntu mu kigega byinshi. Bano bantu ndi kwibaza. Uyu ari kurwanya kandi ahageze. Kaburetse nanditse nayubunyo. Siko bitwara. Ndashaka. Uzi ibyo bihuriye n'ibiryo. Hoya ngiye umva nkubaza. Ibyo biryo biri kuva he wamubwira. Uyobewe nzara. Mva tugiye kubisunga. Abangaba dushake ko tubateka umutwe. Kumva. Enda. Fata nimero zanjye sasa rero muraduhamagara. Oya cyane cyane wari kuvemo cyane cyane wowe. Utangiye kumbutaza uyobewe inzara nifitiye. Cyane mujye muragabanya nakumena ntuginisha. Akaba abantu nibamenane. Mumenane. Uzi bya biryo bireba nyine. Ati mumenane. Ati tugende. Kaburetse gato. Suru kureba. Njyewe suru no kureba byose. Uriya mukuru ariho tujyana uriya mwana abasigaye. Umva kaburetse gatoya ako ndi kubona reka tubarye amafaranga. Tubabwire baduhereze inota ya 5 batubahe nomero. Noneho kumva noneho we mukuru tujyana ku ruhande. Mwereke wowe mukuru kumva. None se ko muri kumujya muranyarura isiniya yuzuye. Noneho ni wowe ni wowe mukuru. Umva rata rero mugiye kumuganiriza mubwire. Umva nyine wewe kumva. None se kumva ndaguhereza ibiryo byinshi bikunanira ariko icyambere urasana ikiguzi ni inoti ya 5. Ni byariko ni inoti ya 5 uraheza ushaka kugurisha inkoko cyangwa inka. Ibyo 5 nari mbifite ngaburara ibyumweru bibiri. Nyine umva nkwereke. None se wabigenza mupanze gute? Muganda ariko inkoko irankoko iraryoha cyane. Kunaritukuye. Mva ndaguranywa. Ndaguranywa mwa. Uriya mukuru ndabwenga agira.